Turaza kuvugana. Sawa, Sibyo? ndaguhamagara kuri telefone. Thank you. Bite? Ni byiza. Wicara kubera icyo ushaka se ku kiba kireba urashinyika se? Noneho ko nabyiboneye ngo biragenda gute? Ibiki se wabonye? Iki nabonye? Wengera. Ariko nahoze hano hose sinabyumvaga, induru yari irimo hariya mu cyumba. None warashe kumviriza, none icyo kibashize ngaho kandi wacyanga ufite umutwe munini, dore ko kimeze bise. Kera kabaye, noneho birarangiye. Birarangiye si ibiki? Ubu si amajwi ko nyafite ntanabirikodeza, reka utaza ugira ngo ni ibiki nini. Wabonye ibintu ariko wankoreye nimugoroba, unkubita usebye imbere y'abantu ahantu hose, ugira gute ibikoma n'ahantu hose unkubita unziza ubusa ngo nkureho umusatsi iki? None se umusatsi uyobewe ko ukoresha amafaranga? Eh? Amajwi ndayafite, telefone yanjye uzayikura, ariko namaze no kubishyira kuri email yawe. Unayimeri ntacyo byamara, ari kuri email yanjye. Wagira icyo ubwenge shaka, wagira umenya umuntu w'umugabo ukareka ibintu by'ubugoryi. Njyewe? Ntabwo waba umuntu w'umugabo ukagira ubwenge ukareka kuzana amagambo. Ubu nimba ari ikintu ubonye ntiwafunga umunwa ukaceceka? Reka nkubwire. Nase kuki njye untoteza? Baza nanjye unsubize icyo kibazo. Kuki untoteza uzi ko ni umuntu w'umugabo se? Wese ngiye si umubyeyi we, ni ngombwa gukora amakosa ndeba ndimo nagutoteza? Ayahe makosa? Wowe ushaka ko tujye duhangana mu rugo? Njye ntabwo ari Hari nimba nemerewe utemerewe ushaka. Nta kibazo, nta kibazo. Nta kibazo kiza. Reka nkubwire, reba hano tuyakorera muri telefone usuzugure ajye ko hano ari iwanyu, arimo araseka. Nta kibazo. Uzaramuka uzanye umunwa wumva yabwiye nyuma uzareba ahantu ujya uri kunyumva. None se nzatuza gutyo gusa, ku busa gutyo gusa? Urashaka se? Mu burenganzira nanjye nyine ni ikihe? Wigende. Uburenganzira none. Wigende mu rugo rwanjye wamubyeyi. Oya si none se kuki untegeka gukura umusatsi wanjye? Gendeka mbeho nanjye, mbeho neza nanjye, mbeho nk'abana nk'abana. Erega kiteretse n'amayoga, uzi ko ushobora kubura amayoga muri salo yawe. Noneho waje kuntega imitego, eh? Waje kuntega imitego kugira ngo uzabone umugambi ujya kubwira nyuma. Ngaha nta kibazo, ndeka nze kubimubwira. Ngaho ujya mu gikoni uzabivuge potere yambara. Bintwaye iki se? Uwo munwa nzawe ukamubwiza ukuri, surera surera uzana kuvumvura uranyura muri gitanze gitambisha, none uzibeshe urugo uvuga umugabo zinayimbwara mu kibu cyageze hano muri salo cyane ikizamuraho mana isi n'ijuru, ariko nticyakubeshye ngo kibivuge kuko leta nk'ikiro ijosi nkakica nayimbwara yiteretse amayoga muri salo yanjye, kiza no kumviriza ibyo ndimo nakora kigenza ntera. Reka nze pfe kuyishyiramo imiyaga basi, wenda ndebe ko cyafunga umuntu. Chérie, rero ngira ngo urabizi neza ko nta ndi mugore nari mfite, ndetse mfite n'umwana. Ariko chérie, urabizi njye nawe tugiye kubana, ndabizi ko wari ufite umugore, ndabizi ko wari ufite n'umwana. Ese ikibazo kiri he? So ntabwo ari icyo rero nashakaga ko tuvugaho, sibyo nyine rero, ariko nako ngo tunyuramo nyine. Ahubwo kwibaza business bihagaze bite, ko nyine wumva ndi kwifuza ko twakwagura, Igasa nkaho rwose izamuka ikarenga nk'iri uyu munsi, sinzi uko ubyumva. Chérie, iriya business rero ngiye ndi gukora ndumva nayihindura. Hari umugabo w'umukire twamenyanye nyine, twamenyanye yaje mu kazi, yaje guhaha. Umugabo w'umukire? Yego, yari yaje guhaha, turaganira, arangije arambwira ati: "Se nakuru twakwagura ino business ikaba nini, hanyuma nkajya njyana nawe nyine kurangura, kuko wajya kurangura hanze Dubai akaza agacuruza inaha mu Rwanda." Ubwo rero nawe navuze ngo nzabikuganirizaho, hanyuma ndabe ko twakora business. Yaje ku kazi aje guhaha bisanzwe, turaganira, niko guhita mporopoza gutyo. Iki kintu icyo gitekerezo ni cyiza, ariko buriya mu bintu bya mbere napfuye n'uriya mugore wa mbere ni ikintu bita rwose kunshima. Urumva biriya bintu ndabyanga, niba hari n'ikintu ugomba kugendera kure, icyo cyo kigomba kuza imbere y'ibindi, kuba aricyo ugira nyambere, ukamenya ngo mu bintu bimbabaza nacyo kirimo, akaba ari ibintu ugomba kugira gute kwigengesera. So ntabwo nakubuza gukora business. Ariko ako kantu nako ukagendereho, sibyo? Ni umugabo sindamumenya, sinzi ngo bihagaze gute. Ubwo hari ngira ngo ubwo simuzahora se mukabipanga neza, ukamuha umurongo wa nyawo. Kereka tugaruke kuri icyo ngicyo uvuga ngo guca inyuma. Njyewe ntabwo naguca inyuma pe. Uburyo ngukunda mba numva naguma nshaka ikintu gishobora kuba cyaza cy'agatotsi cyaza mu rukundo rwanjye nawe. Rero ibintu byo kuguca inyuma, tuza, ntabwo nabikora, baby. Oh wow. Sibyo? Akantu rwose, akantu ni sawa. Ntabwo nabikora. Shyira umutima hamwe. Yenda ntiwumve yuko mvuze ngo ni umugabo, ni umugabo yego, ariko wumve yuko ntaguca inyuma. Vuga wenda ngo kuba agiye gukora nawe bizinesi, ngo hari ibindi byinshi inyuma, oya, ntabyo. Ni ukugira ngo ndebe ko twateza urugo rwacu imbere. Uca aha nanjye nca aha. Rero humura, kandi ndagukunda, urabizi. Urakoze Urabizi? cyane. Yego. Sawa. Ubwo rero ngiye kumuganiriza ejo nzamuhamagara mubwire ko twabivuganyeho, abe ya madétails zose, hanyuma N'ibisabwa. Ibisabwa ni amafaranga. Amafaranga. Nta kindi, kandi pasiporo arabizi ndayifite. Ubwo rero ikindi, tube twanapanga n'umunsi nyine ngiye nawe tujya kurangura hanze, abanza anabinyigishe, yego. Byaba ari umugisha, byaba ari umugisha kabisa. Rero ntukagire ikibazo, ntabwo naguca inyuma pe, nta nubwo nanabirota. Akantu ni sawa. Sibyo? Rwose ndagakunze cyane. Kambe ngiye mu gikoni kureba ko byatunganye, sibyo? Yes. Kandi ndawukunda. Sawa, urakoze. Bobo Pro on the mix. Chérie, wabibonye se? Chérie, nishimye cyane maze. Yego. Yego. Shaka hano nyine niho nsigaye mba, ntabwo nkiba ahandi ya kera. Yego. Nabyishimiye, ni heza cyane maze. Sha, nyuma yuko nyine mbonye mama wanjye, nahise musanga nyine ni hano. None se yagiye? Mm? Yagiye he ko namubona? Mama se? Yego. Nagiye kurangura hanze, ntabwo ahazi. Okay. Nari mukumbuye cyane. Uzi njye nare ngukumbuye kuri ya level utabitekereza. Sure. Nawe nabibonye. Bararyohewe. Gusa ubu byose wamaze kubitegura bya bebe? Oya, harabura bikeya. Ibiki? Ariko nabyo tuzabikora. Ikibazo. Papa wawe. Si ibyo bikwiye kugutera ubwoba ngo umuntu ukaje ushobora bihorere wanjye, si byo se? Ubu rero ntibaze ko Ibintu byose ntabwo ari ukujya ujya mu biti Ese ubu ntabwo ubona ko imvura yaguye? Ntabwo waba wareba ibiri hanze? Ntabwo nayumvishe, ntabwo nandi kuyumva. Ntabwo wayumvise? Reka reka. Sawa. Chérie, tubuze, sibyo? Kuri ukonje kandi uri kunganiriza wishimye, ariko ikibazo sibyo se, chérie? Yego, nta kibazo. Rero ugomba kugituza wishimye, sibyo? Yego. Arega ndagukunda cyane. Nanjye ndagukunda cyane. Niko tuzajya tubigeza imishinga yose, niko tuzajya tuyikora, sibyo? Yego, nanjye nyine mbitegereje. Sibyo? Yego. Arega uri keza, sibyo? Nawe uri keza. Yego. Chérie. Karame. None natugere nk'ujye kukugurira akantu, sibyo? Sure. Okay, nta kibazo. Yego. Yego, tugende nawe. Sasha, ariko to. Nanone kandi. Ari kugira isoni sha. Aba ari ngombwa. Allô, James, bite sha? Muragana he? Umukobwa wawe mugenzi witwa Rupa, muzane ibikoresho byose bishoboka, mugiye guhita mutangira akazi nonaha. Usanga iwanjye ngira vuba vuba, at least 1 rimwe 5 nibura, mubanguke sha. Uyu mafaranga arahari, ndahita nyabakasha. Sawa sawa, ndabategereje rero, asante sana. Nyina imbwa nze mpangane nayo nyikindura iyo kayo twicwa na munyika. Sinde umuntu wokiza ujyana zawujyane kwa shatani na imbwa gusa ntagitaha minsi. Ntabwo njya nsuzugurwa sha, never, never, never at all. Ngomba kucyica. Bobo Pro on the mix. In your heart, you know, in your heart, you know, in your heart, in your heart, in your heart. Nibwiraga yuko unkunda. Nyine chérie, nibyo nakubwira. Nimugoroba nari ndi kumwe na mama, arimo ambaza: ese harabura iki kugira ngo tubone akana? Reba kandi kuko amezi 9 arashize nta kana. Ubu umugabo nsigaye nicara no mu kabari, nafata icupa, se bite ubundi? Se bite nta mwana Gutera ufite? indane Chérie. biki? Ufite umwana se? Ariko nkeneye imbuto igomba kuva hagati yanjye nawe. None se chérie, urabizi ndi muzima, nawe uri muzima. Ikibazo ngera ntabwo numva ahantu kiri, ni ugutegereza nyine Imana ikazakora ibyayo. Chérie, nibyo, ariko nanjye unyumve impungenge zawe. Amezi 9 yose arashize turabana n'inda ntaki. Nk'ubu nimugoroba nibyo mukecuru yarariho ambwira: se harabura iki mutwereke icyo duterura agahinja mu muryango wanyu? Abagabo bagenzi banjye turicara, turi ahantu turiho tuganira, bakavuga bati: ariko niki cyabuze? So igihari rero, reka nkubwire chérie, tugomba gukoresha ibishoboka ibyo ari byo byose, ariko tukabona umwana. Chérie, dukore ibyo ari byo byose biye ko umwana atangwa n'Imana. Nimba rero urubuto rutarajyamo, ni uko ari igihe kitaragera. Igihe nikigera bizakunda. Igihari rero, reka nkwereke akantu kamwe. Hari nateguye ko tuza gusangirira. Reka tugende ibyo bintu tubihuze neza, turebe tube umwanya wabyo. Ariko uyu munsi njye nawe tu. Okay. Tugende. Bobo Pro on the mix. In your heart, you know, Karibu, karibu. Karibuni sha. Bose, bose. Kesha sana. Sawa sawa. Komera, komera. Meze neza, boss. Mambo vipi? Boss, boss, fresh. Ahamagaye igitaraganya, imvura irimo iragwa. Umva mbabwire, nta magambo menshi mfitanye nawe. Ndashaka amakuru, akazi immediately. Turi kumvikana? Yego. Yanjye nayo imbwa isohotse muri gipangu. Hakundi kuki mutayishe kuva kirashaka? Boss, reka nkubwire. Wahora n'iki, boss? Muvuna amaheto ko wagira ngo yaradutahuye. Gute se? Dusigaye tumubikira Agendana na nyina. agatahana na nyina. Umva mbabwire. Ubu nasohotse iwanjye ntabwo bafite imyaka 18. None? Batambitse muri kano gahanda. Mugende mumufate mu muntu wese. Mumufungire, muhamagare sha. Duhita Oya, ntabwo mvuze kumwica. Ni ukumufata mukamufunga, mukamujyana mu ndaki zanyu. Mukamuhamagara nkaza mubirangiza. Twari iseni utarohereza. Amafaranga ngiye kuyaguha none nshaka. Baduhaye. Ngiye nomero zawe, uraho mugenzi wawe. Nimero se si yayindi iri bumuhamagayeho n'ubundi? Amazina ni James. James. Mbaye 500. Hari na avance, mara kumufata, mara tumuhamagara mbayandi. Okay. Turi kumvikana? Ntubigira ikibazo. Nabacika. Nabacika. Ntabwo biri bwongere kubaho. Nabacika. Icyo kintu byizere ko. Nabacika namwe ndabahiga shaka. Oya, turamuzana. Mugire favor rero. Ubu none aha. Mugire taratsi atarabacika se. Amafaranga kugeza uri kuri telefone yawe. Boss. Biga. Iminota we yaje man, ariko nukanyuzana kuko cyangwa. Webye ngo amafaranga akazi gakukuna nawe. Ndabandi ariko kandi nimba mutamufasha. Oya, nta kibazo. Aya mafaranga muraruka shaka. Ntubigira ikibazo. Mwirukane se atarabacika. Ndumamagaye. Allo? Ni madamu? Ariko se wibiteka imari wagiye gushaka muri Kenya ukaba umaze amezi angahe, bimeze bite? Gutumanyere utumanyere se kandi ni ibiki? Utumanyere twanjye se wamenye n'uduki kandi? Ariko wagire kumva amagambo koko. Oh, ibyo tuzavugana watashye ngo ni amagambo. Inyana y'imbwa kumbuye yamaze kunanga no kuri nyina. Bagomba kwica. Ngomba kwicana nyina ataragera ngaha. Yes. Man barara ngo bagifate. Njye nacyo tu. Bobo Pro on the mix. In your heart, you know, love. In your heart, you know, love. In your heart, in your heart, in your heart. Ariko se bro, wambabariye ko Ndavuze ngo ziba. Muravuga ibiki? Nta n'isoni. Yongera kumva uvuga. Uranyumva? Ariko reka nzumve. Mbese kirangije mereka. Mereza, mereza. Uretse mbanze muhereze ku kimera umuvunamwe. Siba. Siba. Uravuze ndoro wowe. Nta n'isoni. Ndavuze ngo ceceka. Ariko bana, reka tukinyweshe amaganga. Mbese icyo gishashi mwereka. Soni. Ziba. Ubundi. Ninde ugukubise? Navuze ngo iki? Navuze ngo uceceke. We ziba. Si. N'ibintu n'amafaranga yose wagiye. Karya umuswa. Murasara amafaranga yawe nta soni. Poromosiyo ntabwo nujya umenya umuntu ugukubise turakorohereza. Ziba, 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 ziba. Si. Umusore wowe. Ngurira uwo muntu. Karibu. Karibu boss. Ya. Inyana y'imbwa kwanjye. Umuzigo twawubonye. Agaramisha. Kugira ngo twagutuburire umuzigo ni wa wundi. Ngara. Reba hano si umugingo wawe. Wabonye? Wabonye? Nakubonye. Reba se. Nizere ko mwakidishye. Ebana, rwose twamuhanye ibishoboka. Dore ko kireze mbese. Reba hano. Nakwika isaha n'isaha. Umunota ku munota. Nakwica kuguriza sha. Mwabonye rero? Ndakumva. Turetse tukakibarisha amagambo. Ndetse mbanze mvuga nacyo. Mbese kurikire umva nkubwire. Uzongera gusuzuma. Ntabwo uzongera no kuri kwimbabarira uyu munsi, ntabwo uzongera kugusuzugura. Uzongera kuzana umunwa ujye umvuga bugambo. Ntabwo nzongera, nta kintu na kimwe nzongera kuvuga. Arega nta n'ikintu namubwiye. Abana ku noti ubyibyo mutuzanye indaro izashamutse. Ntabwo nzongera. Ntunzongere njye niba kinjye kitabizi. Kigwa ryose. Tubusuke mu rusende. Telefone yakiriye. Bayinyaze nibo bayifite, nibo bayifite. Kanyaga ubuzima. Yizera. Wanafashe amajwi, wanafashe ngo recording. Narabisibye arega byose. Toka wewe. Ngomba gucekinga. Yabisibye nibyo. Nizere ko umutwe bye byasibamye. Imana nta kintu nzongera kuvuga. Nicyo wakora cyose nta na kimwe nzongera kuvuga, kandi nta n'ikintu uzongera kuvuga ngo ndakamera. Kavuze he? Kwica wowe. Ibi ngibi ubonye ni akantu, ni toto. Urumva? Ni akantu gato cyane nkweretse. Nibongera kwibeshya. Ubu ngubu kuva uno munsi. Nibyo byanazajya kubizana wangegeraho. Ubwo nyumva? Yego. Makumyabiri n'igitamisi. Na nyoko aribyo nanga muri gasoro shangiye igitamisi. Bashaka nayo kuzamugurese. Oya. Ntabwo nzongera nk'ukuri mumbabarire. Ujye hamuresha. Hamurenya na imbwa. Ariko reka nkubwire uzongera kuvuga boss nawe. Uri kumva? Cyerekana kizongera. Uzahita umenya ko ari urupfu gusa. Ntabwo ari nyuma wako nyuma. Angere mbere soko mwana. Nahamburiye umugongo. Sibasa. Yambure. Ntabwo tuzi. Ushimira boss wavuze ngo tukuzanire. Weza. Aho imisatsi ubundi wabikura. Harya ngo wanze no kogosha imisatsi yawe. Reka inazinkorekere sha. Uri kumva? Ariko urutwe rwanjye n'umunwa wawe uyu nguyu nutawufunga ngewe nzawufungira na supaguru. Uri kunyumva? Noneho nzumve guhera iwabo. Guhera uno munsi nimvuga rimwe ngo cu ujye utuberana kandi b'injangwe sha cyangwa imbeba ibonye injangwe. Urayumva cyane? Ntabwo ndi siko. Cyatwaye itamisi umwana akwitigire. Ikigoryi gusa. Umva nkubwire, ugiye kugenda usubire mu rugo. Nta merwa nyuma urwaye. Niba watoroka ukagenda ukajya n'ahandi, nagukurikira sha n'abandi bandi banjye. Ntibagufasha utabizi se? Wari uzi ko bari bugufate? Njye ntabwana nawe. Mfite amafaranga yo gukurikiza isaha n'isaha. Gataha, jya mu rugo, toka, sanga mu rugo. Mbere yangu. Buretse eshatu hagarara. Murabona ko akazi mwari mwakoze neza. Yego. Sibyo? Yego. Niba mbashaka. Yego. Iyo mbaye gahunda ugomba kubahiriza. Uko bimeze. Niba gushimuta umuntu n'imiti yacu mukamutamuzanira. Yego boss. Ngiye kohereza amafaranga arasigaye rero mugende mwitunze. Nimara umwanya wo kucyica nzahita mbabwira. Murakoze. Muragikanze. Yego. Muratunagikanze kizaza mu rugo. Ntabwo Gikurikirane neza. Gikurikirane neza kitazatuvamo. Icyumba cyose cyazanye amagambo. Nimpamagara Sam muzamuka indege. None muzatumukira mu cyumba nyabwo. Sam Uko bimeze boss. Niyongera kuza. Uzahamagara njye James. James niwe kawa. Urumva? Yego. Muzahita mugifata mu cyumba muri Nyabarongo. Uko bimeze boss. Mwagihaye. Yego boss. Ariko rero bitaravuga amagambo ashobora kiravuga. Mwagihaye. Ntabwo yavuga. Bitewe n'ibintu twamukoreye. Sinzi ko yakibeshya akavuga. Cyari cyatugoye byari. Noneho muve mwirigara noneho reka tugende amafaranga araza kuri telefone. Murakoze boss. Fordo. Muvandimwe buriya nubona nk'umuntu mfite ibibazo ujye ubyumva ko ari ibibazo bye. N'umuntu w'umugabo buriya ninkubwira ngo ibibazo birandenze. Ndugu yawe suzi ko nakubwiye ko umugore wanjye hari umwana yabyaye hanze yazanye mu rugo. Ntabimbwira. Asiga no kugura muri supermarket wanjye. Buriya mwana ajya turahanganye mama. Mperutse kwihatanira cyane. Muvuna cyo musinzi niba ari yagiye he. Nyibyuka n'umwana mu rugo umusanga nyine ngace muri salo. Irambye iti byose nabyumvise, ati ibyo mwakoze byose nabyumvise, ati mama naza azahitashye. Ubu ngubu ntakubeshye ndi kurya ibiryo ntibimanuke, ndi kumva umuntu akoze kurya nkagira ngo araje, mbese umugore nawe arampamagara arambwira ati harutuma nyine numvise. Ariko nubwo yabivuze ntabwo yambwiye twari two. Ntabwo rukomeye. None se shafu kuri umuvandimwe wanjye. Ngira inama, kiriya cyana nyirukaniye, mbwire nyina kivane mu rugo cyomongane, giturongereye, ngifungishe muri iki. None se ikibazo rero kiri indwabahizi. Icya mbere, banza wemere ko wowe ubwawe ibyo wakoze bitari bikwiye, kubera ko Utangiye kuzana bya bintu by'ubupasiteri wa mugabo. Ntabwo ari Ubu ubupasiteri. ni ukugira ngo ugire inama, nta niba ni ubupasiteri ubu ubwo se niba nkubwiye ikibazo, mva nyine ko cyaburiye icyo ukora. Ngira inama Uri inshuti yanjye kandi tuvuganye igihe kinini cyane. Ndakumva rwose. Niba iyo wakora amakosa, cya mbere uri umugabo wubatse, ufite umugore isezerano. Icyo kintu nakibwiye ubushize ntiwagiha agaciro, ariko uyu mwanya ugomba kugerageza ukantega amatwi, ukanumva, ukanabyumva neza niba ushaka kuba mu bibazo, kuko hari amakosa umugabo akora n'ayo adakora. Wakubagana birashoboka, ariko nabwo ntabwo binyura buri wese ko wakubaganye, nubwo nabyo atari ibyo umuntu yagira undi inama. Uyu munsi rero uyu mwana azi ibintu byinshi, kandi icya mbere wemera ko umwana ari umugore wawe. Niba waramushatse akaba afite umwana, ukaba unamwemera ko ari umugore wawe, ugomba kumubera nk'umupapa. Kandi ntabwo kwa kiriya kigoryi cy'imisatsi bimeze nk'iby'abasazi, ntabwo perezida nayo rwose. Ubushize kwemera ko aziyogoshesha. Yarabyanze, noneho yabanye ibamba rwose. Uko wanyibamba pe. Nta no gufatisha uwakoze amakosa, nawe ayo makosa ayuriraho yigira uko ashaka. Wabimenye. Ibyo rero uyu munsi icyo wakora, wasa nkaho ibyo bintu utanabikoze, ugasa nk'uwicisha nk'utabikoze, uko ubihagazeho ukabihagarara, ubwo umugore yazagusigamo imvune. Kandi azi ko Amahane bikomeye. agira. Ntabwo agira amahane, afite uko ahagaze mu kure, amategeko aramurengera, ndetse nawe ubwawe ibyo wakoze ntibyari bikwiye. None se muri gishanga Bordeaux bigenze? Cya mbere, banza wegereze umwana. Mwegereze. Umwikundishe, agukunde nk'umwana wa nk'papa we, nubwo azi ko utamubyaye bwose, ko n'umwana mukuru azi ko Uzi agasuzuguro kigira ndugwabo, gisuzuguro n'imbi ryananitse rwose. Sinzi ko twakumvikana yagegera, oya. Nukomeza gufunga umutwe ntabwo bizoroha. Umwana mubera umubyeyi, umuhe urugero rwiza. Ayo mafuti n'amakosa ukora, nunayakora uyakore kure rwose, kure pe, kure y'aho areba, abone ko uri umugabo w'inyangamugayo, w'intangarugero, ubereye urugo. Noneho nawe n'ibyo umuhana abone ahahera yumva, kuko hari imitation, ari kugenda yigana. Niba yigana ibyo abona, yashyize amadreads arakubangamiye, aravuga ati: "Se ari gutunga dreads no kuzana umugore ku buriri bw'undi papa, uzana umugore ku buriri bwa mama, ibibi ni ibihe kurusha ibindi?" Ntiwamukura kuri dreads kandi wowe uzana umugore ku buriri bwa nyina. Ntabwo urwo rugero wamuha. Uzi ko Ntabwo yarwumva. uburyo mbayeho nk'umuntu uhanganye n'undi muntu mu rugo rwanjye. Icya mbere rero, ivanamo guhangana n'umwana. Numva kwivanamo guhangana n'umwana, umubere umubyeyi, umwana akubera umwana. Nunakosa azabona ko wakoshe nk'umubyeyi, anakubabarira. Niyo byo kujya kubwira nyina ntazabikora. Nicyo kintu cya mbere, baza ushake amahoro hagati yawe n'umwana, mwubake, ugire urugo rwiza, kandi koko bizanashoboka. Ikindi cya kabiri, umugore umugire nk'inshuti. Noneho kwa kundi wajya umufate neza kurushaho, ureke kumukanga no kumukangara. None agomba amakosa azumva ko uri Kuvuga umugabo. byinshi, inama yawe nayumvise, inama yawe nayumvise. Ariko nyuma isezerano ugiye kugerageza. Wenyine ngiye kubikora, nzabigerageza ntaryo. Gerageza. Kandi umwanzuro nzafata nk'umuntu w'umugabo uzawumva bawuvuga. Uri umuntu w'umugabo. Cyazi. Ni ukuri katunasangiremo rwose. Wala. Kandi ugerageze ubishobore pe. Wenda bikosora rwose. Ubishobore, umwana w'umwana umubere umubyeyi, umugore nta ko wakoze azajya ko wakoze amakosa, Ndabikosora. ariko Ndakubwiye ngo ndabikosora for the way. Urakoze, gatumwe murebe.